ngo muzarya mutakuze jya mu kazi. Hano hafira ariko hano hashobora kuba hari umuntu wanyishe simu. Mana urafuka none uri kumvugisha uzi ko navuga ariko kandi ndakora. Kumbe burya bwose ibibazo byose ducamo buri kutureba ukatwiyorera nese wagiye udusubiza. Nkorera ku gihugu isaha yawe ntabwo yari yagera shaka uko wiyeranje. Ariko iyo saha yawe isaha irenze iyi ngiyi muri iyi nzara koko ni iya hehe koko mana. Aha mana noneho rero reka nkwisabira ikintu kimwe kandi umbabarire ubyumve. Mbabarira dore ibintu byaranze iyo saha yawe wenda ntago nyizi kandi sinakuvuguruza ariko rwose nukuri mu nda bimeze nabi. Ngiye kukurangira ikidara hirya hari akazi ugenda urasanga nakagusabiye. Ariko mana wajya gukora ikiyede nubwo wenda nkoresha 50 ikiyede kiravuna rwose nk'ukwereza umuntu mu mirimo y'imvune kandi nawe urabizi. None ushaka kubona iby'ubuntu utavunikiye ubwo inzara irakwica. Ngiye kukugirira neza ariko inzara nishira ntuzanyibagirwe uzibuke n'abakene nanjye unyibuke. Ese mvaho ewe nkubita ibyo kurya nkubita amafaranga ibindi byose biraba byakemutse kuri cyumweru kuwa gatanu kuwa mbere. Jya kwa Murenze byose urasanga nabiteguye ihute. Aho ndahazi aho kumana urakoze dusubire ku cyumweru.